Umuntu w'umukire nkawe, ariko izi modoka, ati ikinamba cya 5. Ukuntu byagenze, umukozi wanjye yamaze iminsi 2 arwaye. Ngira umukozi umwe ushinzwe kuyoza, noneho yari amaze iminsi 2 arwaye. Umunsi wa mbere rero, kuko itari yanduye cyane, yarayijyanye. Undi ngarutse hari haguye imvura, sinzi ukuntu nakase, mbona ku ruhande, sinzi niba imodoka yaciye yinkubita ibyondo. Mbona none n'ubundi kuva mu rugo, nabi cyane. Kuva mu rugo njya mu Kinamba ubwabyo, ahantu ndi buce, kuko nkunda imodoka yanjye byatari ihuye, igomba guhora isa neza. Mbona ahantu ndi buve, kuva mu rugo rero njya mu Kinamba ubwabyo, abantu bari bumbona aho hafi urabona ko ngenda mu modoka isa nabi. Nibwo nahise mfata icyemezo, arabereka nyiyogereza. Nayogeje kandi nyine bigenda neza. Bari kugusereza ngo babuze 5 by'ikinamba. Nabyo ariko nanabireka, sinabijyanye rero. Se sinahise nyirangiza iminota 25, sinahise nyirangiza. Wari uyisoje kabisa, nanjye nabibonye ku mavideo. Ako kuvoma rero ko Ziriya video uzikora ugamije iki? Kuzamura imbuga zanjye. Icyo nicyo cya mbere, ikindi?